twongeye turatomboye guhurira ngaha kuri buri munsi kugira ngo twerekeze ku Mana, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure maze twerekeze imitima yacu ku Mana, maze duhure na Yezu kuri wa kabiri cy'umwaka cya gatanu gisanzwe, tariki 8 Gashyantare 2022. Isomo ryamenye mu gitabo cya mbere cy'Abami, umutwe wa 8 umurongo wa 22 kugeza kwa 23, wa 27 kugeza kwa 30. Umunsi wo kwegurira Uhoraho ingoro, umwami Salomo ahagarara imbere y'urutambiro rw'Uhoraho mu ruhame rw'ikoraniro ryose ry'Abayisiraheli, arambura amaboko yerekeje mu ijuru aravuga ati: Uhoraho Mana y'Isiraheli, nta mana iriho mu ijuru ari no ku isi ihwanye nawe, yakomereza nkawe isezerano n'impuhwe abagaragu bawe bagenda imbere n'umutima wabo wose. Ariko se koko Imana ishobora gutura ku isi? Ijuru ndetse n'ishema ryaryo rushobora kurikwirwamo nkanswe n'iyi ngoro nubatse? Uhoraho Mana y'Isiraheli, wite ku mugaragu wawe ugusenga agutakambira, umve induru n'isengesho umugaragu wawe akugezaho uyu munsi. Amaso yawe uyahange kuri iyi ngoro umunsi n'ijoro, aha hantu wavuze uti izina ryanjye rizaba ahangaha. Umva isengesho umugaragu wawe avugira aha hantu, jya wumva gutakamba k'umugaragu wawe n'umuryango wawe Isiraheli bagirira aha hantu. Wowe ujya wumvira mu ijuru aho utuye, wumve kandi ugire impuhwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 84. Mana nyir'ijuru n'isi, mbega ngo ingoro yawe irantera ubwuzu. Umutima wanjye uhogojwe no gukumbura inkomane z'Uhoraho, umutima wanjye n'umubiri wanjye biravugiriza impundu Imana nyir'ubuzima. Ndetse n'igikwi kibonera inzu n'intashya icyarishyiramo ibyana byayo, ku ntambiro zawe Uhoraho mugaba w'ingabo, mwami wanjye kandi Mana yanjye. Hahirwa abatuye mu ngoro yawe bakagusingiza ubudahwema. Mana, wowe ingabo twikingira, reba witegereze uruhanga rw'intore yawe, kuko umunsi umwe mu nkomane zawe undutira iyindi gihumbi namara handi bisemo kwigumira mu irebe ry'ingoro y'Imana yanjye. Mana nyir'ijuru n'isi, mbega ngo ingoro yawe irantera ubwuzu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri itagatifu uko yanditswe na Mariko, umutwe wa 7 umurongo wa 2 kugeza kwa 13. Muri icyo gihe abafarize n'abamwe mu bigishamategeko bari baturutse i Yerusalemu bateranira iruhande rwa Yesu, babona bamwe mu bigishwa be barisha intoki zanduye, ari byo kuvuga zidakarabye. Koko rero abafarize n'abahudi bose ntibarya batabanje gukaraba ibiganza kugeza ku nkokora, bakurije akamenyero k'abakurambere, niyo bavuye mu materaniro ntibarya batabanje kwitera amazi. Hariho kandi n'imigezo myinshi bakurikizaga by'akarande, nko koza ibikombe, ibibindi n'amasahani. Nuko rero abafarize n'abigishamategeko baramubaza bati: ni iki gituma abigishwa bawe badakurikiza umuco w'abakurambere bakarisha intoki zanduye? Arabasubiza ati: iza yabahanuye neza mwandyarya mwe, nk'uko byanditswe ngo uyu muryango unyubahisha akarimi gusa, naho imitima yabo indi kure. Icyubahiro bampa ni amanjwe, inyigisho bigisha ni amategeko y'abantu gusa. Murenga ku itegeko ry'Imana mukibanda ku muco w'abantu. Maze arababwira ati: murubahuka mugakuraho itegeko ry'Imana mwitwaza gukurikiza umuco karande wanyu. Dore Musa yaravuze ati: jya wubaha so na nyoko, kandi uti uzatuka se cyangwa nyina azacirwa uko gupfa. Naho mwe mukavuga ngo umuntu wese ubwira se cyangwa nyina ati ibintu najya kuzagufashisha ni korubani, ari byo kuvuga ituro ry'Imana, mumwemerera kutagira icyo afashisha se cyangwa nyina, bityo mukavuguruza ijambo ry'Imana mwitwaza umuco karande, kandi mukora n'ibindi byinshi bisa n'ibyo. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe iteka ryose. Ngo umunsi umwe umugabo yahuye n'undi, birashoboka ko bari bari gusangira agacupa mu ikabare, nuko ko baganiraga bahuje urugwiro, umugabo akomeza gutura mugenzi we agahinda yagize mu rugo rwe rushya, ati: yewe naruguyemo pe, nazanye umugore w'igihaha. Undi ati: kagira inkuru, bite se? Nuko mugenzi we aramubwira ati: njyewe muri kamere yanjye namye nshaka kuzana umugore w'inzobe kandi ubyibushye inyuma, nuko rwose nza kugira amahirwe ngera tombora, nza kugwa ku mukobwa wari wujuje ibyo bintu bibiri. Uko rero tumaze kubana hashize nk'ukwezi gusa,
nibwo namenye ko yajyaga yisiga mu korogo none ndakubwiza ukuri hahise asubira ibukara neza neza hanyuma nanone namenye ko yajyaga yishyiraho ibiringiti inyuma ikiringiti babyeyi inyuma nuko akambarira ku kiringiti kugira ngo menye ko abyibushye inyuma none rero namaze kumubona atashyize mu icyo kiringiti umva ameze nka kirida ubu muvandi murumva ukuntu naruguyemo nazanye umugore w'igihaha kandi njye nkimutereta nari nzi ko ari umutima none nasanze ko ari ukwihangishwaho ngo nkururire ubusa inama nakugira rero utarashaka uzihangane witonde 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 uko ushoboye kose maze uzatoranye umukobwa w'umutima umukobwa w'umutima naho ubundi njyewe uw'ibihaha aranzahaje aranyahageza pe babyeyi babyeyi abakobwa b'umutima n'abakobwa b'ibihaha ese mukobwa mugore uhererehe muri abo hari imvugo za kinyarwanda nyinshi zirata abagore ba mutima w'urugo ariko habaho n'aba mutima muke cyangwa mutima muke wo mu rutiba ab'ibihaha n'abo umutima babyeyi amasomo y'uyu munsi ngo turi kubyumva arimo ijambo umutima aradufasha kuzirikana ku ngingo ugira iti erekeza umutima ku mana ubwo se babandi b'ibihaha bo barawerekeza he aha imitima yabo arayishyira he ese ye njyewe nisuzumye nkora nk'umutima wo ukora amasaha 24 kuri 28 cyangwa nkora nk'ibihaha bigeraho bikahagira bikaruha ibaze nanjye nibaze isengesho rivuga mu mutima mwiza uhoraho mana wite ku mugaragu wawe gusenga akutakambira umva isengesho umugaragu wawe avugira aha hantu amen amen iryo ni isengesho rivuye ku ntebe z'umutima ry'umwami salomoni twumvise mu isomo rya mbere ku munsi wo kwegurira uhoraho ingoro ku munsi wo gutaha ingoro y'imana nicyo koko abakristo bavandimwe iyi ngoro ya Yeruzalemu yari yubatse neza by'agatangaza imitako y'inyuma kandi ikomeye koko ariko bavandimwe tujye tuzirikana kuba twakubakira imana ingoro z'amabuye amatafari imicanga na sima ibintu bikomeye kandi tukaba twanitabira kuzisengeramo za kiliziya ziruzuye n'insengero ntabwo ibyo yari byo bishimisha imana ejo n'ejo bundi twazaruha tukazahagira nk'ibihaha ahubwo igishimisha imana ni ingoro y'imbere imitima yacu niyo ngoro y'imana bityo tukabanya mutima koko temple d'adoration ingoro yo gusengeramo ingoro y'indani no muri ibyo azaburi uyu munsi arishimira ingoro y'imana ati mana nyirijuru n'isi mbega ngoro yawe irantera ubwuzu amen iyo ufite umutima mwiza urishima naho ugenda ukorera mu bihaha ugenda wahagira ndakubwiza ukuri uhorana ubwoba ugaharana umunabi ndetse n'umushiha twazirikana nk'ubwoko bune bw'ingoro bw'ibanze hari ingoro igaragara batima ndetse hari n'ingoro y'umuryango w'imana le peuple de dieu ku bwa gatatu ingoro y'imana ni umubiri wa yesu kristo corps de christ noneho ku nshuro ya kane hakaba n'ingoro y'umutima ariho twebwe nous sommes le temple de l'esprit saint amen yesu rero muri iyi vangiri nyuma yo kubona ko abafarize n'abigishamategeko bagikomeye ku mico karande bagikomeye ku ngeso zabo bakerekana kubaha imana by'inyuma ku karimi gusa nk'aba bakobwa b'ibihaha n'ibiringiti inyuma ngo bibyibuhishe bihagishe bihangishweho ngo kugira ngo bakundwe ye baba we yesu rero nubwo abwiye abafarizayi amagambo y'ubuhanuzi ati uyu muryango nyubahisha karimi gusa naho imitima yabo indi kure icyubahiro wampa namanjwe amen wasanga nanjye nubahisha imana karimi gusa ibikorwa by'umuco karande n'imigenzo y'inyuma ishaje ihushanya n'inyigisho za yesu nshya ibyo bishaje rero iyo mico karande ni ibyaha za ngeso mbi tubamo kwanze kureka tukereka abagenzi bacu uruhu rw'inyuma nk'intama ariko imbere turi ibirura nk'uwo kuryama imana ku maso no kuyiryarya ukaba kwigaragaza uko utari kubera icyubahiro n'igihagararo n'ubwema bwawe ugatanga isura nziza inyuma naho imbere bicika abantu bakubona bakakubona umuntu mwiza ngo yombega umuntu mwiza we ariko imana yakubona ikazunguza umutwe ikagushaka muri iyo ngoro ikakubura ukabagaragaza ibihaha gusa nk'umukinnyi uri kwahagira ugaragara nk'aho afite igihaha n'igituza ariko hagera mu kibuga yakandagira mu kibuga kakaba kabaye akabura umwuka bakamutsinda ibitego ishyano n'ishyano kubera iki ntiyitoje nyine ku buryo buhagije yari yemeye ngo afite imyuka ngo afite igihaha igihaha ababyeyi abakinnyi b'ibihaha ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri afurika
ngo umugabo wari umushomeri ngo yagiye gusaba akazi mu ruganda rukomeye cyane, nuko bose wabo amugirira impuhwe amuha akazi aho agombaga kujya akorera amadolari 5 ku munsi. Ubwo ariko amabwiriza yari abiri gusa, ibwiriza rya mbere ni uko umukozi wese mbere yo gutangira akazi yagombaga kubanza gusinya mu ikaye yari iri kuri reception aho babakirira. Ibwiriza rya kabiri yanarangiza akazi akongera agasinya pour marquer sa présence, nuko wa mugabo yumva amabwiriza yashobora kandi atamunanira, nuko atangira imirimo. Umunsi wa mbere arazinduka koko aje ku kazi asinya muri ya kaye yari kuri reception. Agiye kubona abona boss ari gende muri gahunda ze, akeka ko nyine boss atari buze kwirirwa aho ngaho, nuko yareba nyine ntanamubone. Nuko wa mugabo yisubirira iwe mu mirimo ye, aza kugaruka ku mugoroba nako aje gusinya asoza akazi. Nuko yarangiza gusinya kwitahira ndiho agiye n'ubimenya ko atiriwe gukazi. Umunsi urashira azinduka n'undi munsi ukurikiyeho agakora bya bindi akubahiriza amategeko abiri. Yarangiza nyine akisubirira iwe, akaza kugaruka n'ubundi asinya ari nabwo ataha kandi yagira ubimenya, kuko nyine muri urwo ruganda hari abakozi benshi ntawitaga ku wundi ngo amenye, ntawitaga ku wundi ngo abe yamenye ko mugenzi we yaje cyangwa ataje, kubera ko buri wese yari afite ibye agomba gukora, inshingano agomba kuzuza. Wa mugabo ukwezi kurashira aribwira ati ubwo nakoze muri uku kwezi ntawigeze amenya ko nasibye, ko ntahabaye, reka nkore n'ukundi, ndabize amafaranga ari kugenda yiyongera. Nuko wa mugabo amara ukundi kwezi, amezi atatu arashira, atanu arashira, bijya no ku mezi atandatu atarajya guhembesha. Kandi igitangaje atarumva hari n'umukozi n'umwe uri kwivovota ko batarabahemba, nta mukozi uragira ikibazo cy'amafaranga muri urwo ruganda. Wa mugabo yanareba kuri konta ye agasanga ntakiriho, nuko aribwira ati buriya ndasanga bose yarambikira uruhu rw'amafaranga muri amezi atandatu yose maze nkora. Nuko umunsi w'umugabo hashize amezi atandatu koko ashira ubwoba agenda abaza boss ati ko maze amezi atandatu nkora mu ruganda rwawe none ukaba utarampemba bimeze bite, urumva nawe iteguye uruhu rw'amafaranga. Boss ati buri munsi mpemba abakozi banjye ku manywa saa sita, nza kubasura nkareba uko bari gukora ubundi nkahita mbahemba. Ese mugabo hari undi wigeze wumva yivovota ngo yabuze umushahara we, yabuze igihembo cye? Aha wowe rero urambeshya, ntago uri umukozi wanjye, kuko ikiza kuba ari umukozi wanjye wari kuba uzi isaha mpemberaho abandi. Ubwo rero utarahembwa kandi mpemba buri munsi, ntago uri umukozi wanjye. Babyeyi babyeyi, kuri iyi foto y'iki kimwaro cy'uyu mugabo uri kubeshya, uri gucanga, babyeyi babyeyi, ngo umugabo noneho w'igihaha. Aha hari igihe ushobora kujijisha abantu ukabashyiraho amanyanga n'amacenga amananiza, ukibwira ko ari wowe uhinuza ubwenge, nyamara ngo iminsi y'igisambo irabaze. Birababaje, hari abantu bamwe bazatahira kujijisha bikazarangira nirinze kuvuga ko bazabinjisha. Aha buryo itegeko ryo kubeshya riragera riti ubeshye ukomeze ubeshye wongere ubeshye, ariko amaherezo bizarangira wibeshye. Ngira itegeko babyeyi, ngira itegeko ry'ikinyoma babyeyi, ushobora kwiba ariko ntibagufate, ariko igihe kimwe kikazagera ugafatwa bya bindi byose bakabigufatana bagakwambura ugasubira ku isuka. Bakristo bavandimwe, Imana imeze nk'uyu mubose w'uruganda dukorera, twa rimwe na rimwe tukajijisha tugakorera ijisho tukibwira ko nawe utureba, ndetse tukibwira ko Imana itatureba. Bose mukuru nk'uyu mugabo mbese urangiza gusinya agahita yisubira akaza kugaruka no kuza gusinya soza imirimo, gusinyisha ababyeyi, nyamara nta kindi kizakurikiraho usibye kuzahembwa umuruho nubwo baguhemba ibyo utakoreye, ariko amaherezo ibyo byose ni umuvumo kuko ntabyo wakoreye nyine. Icyo gihe nicyo kizajya ntiyagira icyo duhembwa, ibyo twakoreye byose bikaba byarabaye impfagusa guhunikira mu mufuka utobotse babyeyi, kuko nyine ntacyo tuba twarakoze. Birababaje muri gisi hari abakozi bamwe barya imitsi y'abandi, nivugiraga aba bose barya imitsi yaba bakoresha. Aha abakozi bamwe bakagaragara gusa ku rutonde rw'akazi ariko badakora, abo nibo Pawulo azabwira ati udakora ntakarye. Uko niko bamwe mu bakristu kwanditswe muri batizatorumu dufite amafishi y'abatisimu twitabira amasengesho za kiliziya ziruzuye zakubise ibikorwa turabikora by'agatangaza bakadushima yewe, ariko tukabikora nk'abafarisayi y'amasengesho y'urudaca ntidusiba misa. Aha uko ni kwa kundi kwiyandikisha tukaza ku kazi tukerekana ko twahageze ati ma TV mwambonye, ibyo byose bikaba by'umuhango umuco karande nk'abafarisayi nyine, nabwo tukaza gucunga ku isaha ya nyuma yo gusoza tukongera tukiyandikisha kugira ngo tuzahembwe, nyamara buri wese azasarura icyabibye. Niba arabye ikinyoma wagize se ngo uzasarura ikinyomoro wapi? Ndakubwiza ukuri uzasarura agahinda, imvune, imibabaro, umuvumo. Ngo kubeshya bizadusiga hanze, imyaka ikaba yashira
ariko amaherezo tukazibeshya ko dukora nyamara twaravomeye mu rutete. Ni cya gihe twigaragaza inyuma neza twambaye nk'ibiringiti twisize mu korogo ariko imbere hari gutambagira abakirabiranya n'ababiracika nk'umukobwa w'igihaha. Ese umuvandimwe, umutima wawe uri hafi y'Imana cyangwa uyereka umubiri gusa uje gutangira ndetse no gusoza, ugasoza isengesho, ugasoza misa, ariko umutima wawe uwo ukayujyana mu mishinga yawe kandi uri mu kiliziya, ukaba uri mu kize mu isengesho ariko uri babura baje wibereye ahandi. Umuhanga aravuze ati, burya mu bintu bikomeye kandi binaniza kandi birushya kandi bigoye ni ugusenga. Gusenga birarushya kuko byo nyine ni kuri roho, ni spirituelle. Buri wese yerekana ko azi gusenga, abari mu itora, abari mu idini, abari mu kiliziya, kandi uwo mureba koko ukabona koko birimo neza, bihagazemo neza by'inyuma, ariko nyamara bizwi n'Imana. Ni nabyo mutagatifu Tereza w'umwana Yesu yavugaga ati, atangiye isobanuro cy'isengesho ati, gusenga ni ukwerekeza umutima ku Mana. Birababaje, hari uburyo dusenga nabi tukagira ngo hari abandi turi guhima, nyamara tuba twihemukira. Reciter les prières ngo kuvuga amasengesho kandi twakagombye gusenga. Hari rero inzitizi zigera muri eshanu z'ubutungane bw'isengesho twakwirinda mu buzima bwacu bwa buri munsi, bityo tukanyura Imana. Inzitizi ya mbere ni egoisme, kuba nyamwigendaho, ingeso yo kwikunda, gushaka gushimwa no kugaragara neza inyuma nk'umufarisayi, tukagaragara kuri liste de presence nyamara tutigeze dukora. Urashaka nanone kuzagaragara kuri liste de pe kandi utarakoze. Boss ati, iyo ukize kuba uwo mu bakozi banjye wari kujya umenya isaha mpemberaho abakozi banjye. Inzitizi ya kabiri ni ubunebwe, la paresse, kutagira umwete mu by'Imana, ukumva iby'Imana biri gukurambira, wajya gusenga ukumva nk'aho hari ibinyagwa biri gukubaba. Umuhanga yibajije ati, kuki mu ikabare, mu isoko tudakerererwa, tudasinzira, ariko twagera mu kiliziya tukubika imitwe, tugatsinda ibitego by'imitwe, tugaca umugara, tugakererwa kakava? Uzi kwibaza iyo mpamvu. Inzitizi ya gatatu ni ukwigereranya n'abandi, ukumva bashaka kubarusha by'inyuma no guhora bagirira ishyari, cyane cyane igihe bakurushije. Inzitizi ya kane, c'est la routine, akamenyero, ya mico karande y'abafarizayi, ibikorwa by'inyuma. Naho gatanu ni ukwihisha mu mirimo y'urudaca, l'activisme, ya mirimo tuba dushinzwe ariko nta sengesho. Ukirwa ureba umupira, ukirwa ureba filime, televiziyo, ukirwa ku kazi, ukirwa mu butumwa, ngo ni ubutumwa bwinshi wagize, ngo nabuze umwanya wo gusenga. Aha, wabuze umwanya wo gusenga ku bindi byose babiboneye umwanya. Bakristo bavandimwe, ibyo byose twirirwamo tukabyizirikaho, bakristo bavandimwe, ibyo byose iyo bikwirunzeho nibwo uzasanga ushobora kubeshya Imana ngo urahari kandi waragiye kera, umutima wawe uri kure y'Imana, bikaza kurangira ubaye igihaha aho kuba mutima. Kandi byaba mu kanyamakuru Journal cyangwa Dier ka Tereza w'umwana Yezu, yajyaga yiha amanota ku bintu yakoze, cyane cyane uburyo yagiye abanamo n'Imana mu isengesho, aho yagiye arangara bikabishe, bityo akiha amanota. Ni uko umunsi ukarangira hari aho yihaye amanota nyine ku ijana. Ese umukristo muvandimwe, wabona amanota angahe ku ijana ku munsi uyihaye mu gusenga? Muvandimwe, utibeshya ko usenga, umutima wawerekeza kangahe ku Mana buri munsi? Cyangwa wasanga mba nirangariye meze nk'igihaha? Uri igihaha cyangwa uri mutima? Yibaze, nanjye nibaze. Rero ahasigaye yerekeza umutima ku Mana. Reka nsoreze kuri formule de priere, interuro ebyiri zo gusenga neza n'umutima mwiza. Itegeko rya mbere, se fermer les yeux et ouvrir le cœur, ni ugufunga amaso y'umubiri ugafungura umutima ukarangamira Imana. Naho itegeko rya kabiri ni ukuzirikana ijambo kurindi, ijambo kurindi babyeyi, bityo ibyo uvuga nawe ukaba uri kubyumva. Mbese nk'umukozi wese uri ku kazi, ntuze kuza gusuje gusinya presence gusa ko hageze cyangwa ko wari uhari byahe byo kajya ngo hasigaye wisubirireyo. Ujye uzirikana ko igihe usubiyeyo ari cyo gihe bose nyine ashobora guhemba abandi, nicyo gihe Imana ishobora guhemba abayinambyeho. Ushobora kurangara gato ukaza gusanga isoko ryaremuye kera, ubwo Imana ukayiha iby'inyuma. Yezu mwana w'Imana, nguhaye umutima wanjye, nguhaye n'umubiri wanjye, nguhaye ubuzima bwanjye bwose, ndakwihaye wese buri munsi, ungenze uko ushaka, Yezu mwiza. Amen. Ushobora byose abaha umugisha mwese. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislasi wa Diyosezi ya Cyangugu.